Umwe satani. Mushura nagufasha sha. Agufasha gute muza kwiba ahangaha? Haguruka. Mabuja wabonye ko igisambo nagifashe. Ufatwe mpiri washyano ubwo ni bosi wawe. Reka mbwire satani. Reka mbwire muze we. Ugomba wakigo tutaragera ku nomisiyo nibuka akantu k'akadefa nkuziho. Wa mugabo. Nako kajya. Urimo satani. Uzibeshya ugashaka gukinira ku mugore. Uretse gato yakaryasi n'inyoko ukomeze. Ikintu cya mbere ugomba kugabanya uyu murizo wawe ugucunge witeho ndetse n'umunwa ugira ugucunge ugarukire ahangaha mbere yo Nucunga uwawe nanjye nzacunga uwanjye. Uwawe nubabanza ukabakawukata bakawukuraho ukareka gusongoka nk'uw'agasamuzuba. Nanjye uwanjye nzawuca. Ngaho nganye gaciro cyo kimana nacyo. Kesa. Shazi baho ngaho n'isura mbi wagira ngo ni umuhungu wa rusoferi. Allah Allah Allah. I don't want peace. Mukomereka ryasi ingenzi yanjye. Ndasubira kuivuga usanga iwanyu barimutse waza kunsakuriza. Uko nagenze kabona ntawe uteye uturuka. Uteye uturuka he? Wa mugani, iyo uramuka ukorobye n'ibishingo wabisohoye. Wadikora ibyo nagushinze nazagukubita. Nakubita ni nkuba koma. Ubundi wa muhungu, komereka ari umukozi wa hano. Mbese ishyano ryinjiye riturutse. Rega mabuja nayo nanga ari njyewe. Nginde. Nyinyi mabuja. Mwaramutse mabuja. Naramukane ibase eshatu z'inkari zaho tugiye koga muri dusha wa shyano. Shani ture bayihe bayiguhe uyisangire nazo. Ute nkorere rw'inkono ishyushye. Bakayikoreye wowe mu gufuresha gutyo none ikagenda ikagutsindagira ukaba mugufi kurushaho. Mabuja sorry. Ariko reka I don't want peace. I want problems always. Umwe satani. Mushura nagufasha sha. Agufasha gute muza kwiba ahangaha? Haguruka. Mabuja wabonye ko igisambo nagifashe. Ufatwe mpiri washyano ubwo ni bosi wawe. Reka mbwire satani. Reka mbwire muze we. Reka mbwire. Ngenda kubwiye ngo satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho ibiha power. Ariko se madam, izi mbesire winjiza hano mu gipangu ziza zihonda abantu nkaho hari imifuka y'ibishyimbo baba bari guhura, ziba zinjiye zahawe karibu nawe. Twubahane. Ntago wanyita imbesire ngo nceceke. Umurongo uhamagaye urahuze. Iri ni ryakoma ry'umukozi wahoze utumiza. Ibyo ntubimbaze rero niwe wamuhamagaye. Niko wangirwa mukozi we gute nkubitira mu rugo rwanjye. Kumenya ko please ntabwo ndi umukozi wawe. Kandi ikindi mwiyame madame. So boss. Madamu twumvikane. Ibintu bankoreye hano urabibonye. Nkeneye yuko mu minota itarenze 10 intoki ze mugomba kuzishyira kuri deseri y'imbwa ya kumano. Ubundi mugashyira muri stock. Ntabwo nzongera kugura imboga z'imbwa. Wumvise rya tegeko rya boss. Nakumvishe n'ibintu yankora ngiye kumuha nyina. Abantu mwe mwabagore mwe karya rugo na karyasi. Akitonda tukumvikana. Kuko nimuramuka mumemukiye ndagera ikuzimu mite mfata intoryi za baso togosanye ibijumba bazisukeho side bazibagarurire baso batazongera gutera akabariro. Allah Allah Allah.